Ni ibyegeranyo Sport Rwanda, nizera ko ukomeje kugira ibihe byiza cyane aho udukurikira uherereye, by'umwihariko abadukurikira bari mu Rwanda, abadukurikira bari hanze, aho waba uri hose ku isi pfa kuba wumva ururimi rw'Ikinyarwanda, by'umwihariko wowe wakanze subscribe, uri uw'agaciro cyane. Nawe utarakanda subscribe nicyo gihe kugira ngo nawe ukande subscribe, tujye tubana mu biganiro tugenda dushyiraho buri munsi. Rero murabizi ko tuba twiganirira amakuru y'imikino, ariko by'umwihariko ari kuvugwa muri ino minsi turimo turagaruka ku akantu ku kandi, mu ikipe y'igihugu Amavubi aherereye hariya mu gihugu cya Afurika y'Epfo rwose, mu myiteguro yo gukina umukino w'ikipe ya Lesotho, mu gushaka tike cyangwa se kuzakina igikombe cy'isi cya 2026 rwose. Igikombe cy'isi kizabera hariya muri Mexique, Amerika ndetse na Canada byifatanyije. Rero muri rwa rwego twabasezeranyije ko akantu ku kandi rwose tuzajya tubatangariza. Mu kanya gatoya nibwo Jarike amaze kuduhereza interview amaze kugirana na Mutsinzi Ange, bamubajije ibibazo bigiye bitandukanye. Rero akenshi rero ibyo turi buze kuganira aha ngaha ni ibiri buze kuba binyomoza ibyatangajwe n'umunyamakuru Sam Karenzi, aho rwose yaje kuba avuga ko abasore mu gihugu cya Afurika y'Epfo badafashwe neza, ko abasore bari kurarana mu cyumba ari bane, ko rurimo gukinga rwose babiri, ariko ntabwo ari byo. Tumaze kwibonera video mu kanya gatoya tubona hoteli barimo rwose. Mu kiganiro rero bagiranye na Mutsinzi Ange, n'ikindi kiganiro bagiranye na perezida wa delegation, visi perezida wa mbere ushinzwe tekiniki Mugisha Richard, tumaze kumva ibyo yavuze n'ibyo tuje hano kugira ngo tuganireho tunabisesengureho, ndetse n'ibyo Mutsinzi Ange yavuze kugira ngo nabyo tubiganireho tubisesengure. Kumenya ibyo byose rero ni ukubana natwe iki kiganiro kuva gitangiye kugeza kirangiye, kugira ngo ubashe gusobanukirwa muri rusange. So rero bahereye kuri Mutsinzi Ange baramuganiriza, ese ni kirima nshyashya, ni uguhindura kirima nshyashya, ese ahantu babakiriye gute, byari bimeze bite? Mu by'ukuri asobanuye ko babakiriye neza. Baramubaza ati akantu gatoya gasa nkaho kahindutse nuko hasa nkaho hakonje, kuko nabigarutse mu biganiro byatambutse rwose. Hariya murabizi ko hari n'amakuru arimo aragenda ajya hanze avuga ko hari ibintu by'imyuzure birimo biragenda bibamo. Rero Ange arabajijwe rwose ati ese abakinnyi bashyashya biyongereyemo ni igiki wabavugaho? Ange rero atangaje ko ari abakinnyi beza cyane, bafite ikintu kinini bongereyeho muri ino kipe rwose, ko bafite byinshi cyane bazafasha mu mukino uri imbere muri rusange. Uwo rero ni Mutsinzi Ange muri make. Rero bahise baza kuri Mugisha Richard. Mugisha Richard niwe uyoboye delegation iri hariya nk'uko nabivuze. Rero atangaje ko ubundi umukinnyi kugira ngo apfe gutsinda hariya hari ibiba byabanje gukorwa mbere y'ikibuga cyangwa se hanze, mbere y'uko binjira mu kibuga. So atangaje ko rero mu by'ukuri hari byinshi cyane barimo barabakorera, nko kuzamura agahimbazamusyi, harimo kuba barabashakiye ahantu heza. Ni hoteli yitwa The Capital Hotel Zambari, iherereye hariya rwose Dabani. niyo hoteli nziza ihari, iherereye ku nyanja. Na niba mbona abasore barimo rwose benjoyinga, bari hariya rwose amazi bakuyemo rwose, ubona ko bisanzuye. Rero ni hoteli nziza cyane ndimo mbona, bijyanye nuko rwose ntuzajya yavuze ngo birakinga bangahe. Ni hoteli nziza mu by'ukuri. Rero niba bashaka guharabika nasiyonari rwose batanze amakuru atariyo, ariko mu by'ukuri mbonye hoteli nziza cyane. Hoteli irimo screen, ifite ibitanda byiza. Ni hoteli nziza cyane muri make. Abasore bafashwe neza, uko mbibonye umwuka umeze neza. Ba Georgia Kwizera barishimye, Hakim Sahabo nawe arishimye, Samuel Grete nawe arishimye. Abakinnyi muri rusange urabona ko bishimye hariya, umwuka n'umwe. Kimwe mu bintu Mugisha Richard amaze gutangaza ni uko nk'umutoza yabatangarije cyangwa se yabijeje ko ino match Panga Panguwa agomba kuyitsinda, akurikije ukuntu ari kubona imyitozo rwose
hariya mu gihugu cya Afurika y'Epfo rwose atanze icyizere rwose n'abanyarwanda babyumvireho bumve ko umutoza rwose yabijeje ko ino match agomba kuyitsinda. Ni match ifite ikivuze ku Rwanda, ni match ishobora kudusubiza ishema tukongera tukicara tukayobora urutonde, tukongera tukayobora za Nigeria, tukongera tukayobora za Afurika y'Epfo. Ni match rwose ubona ko tudakwiye gukora ikosa na rimwe nimba dushaka kuguma mu murongo mwiza, n'icyo cyizere kikagumaho cyo kuba abantu benshi twavuga ko tuzajya mu gikombe cy'isi. Ino match tugomba kuyitsinda panga pangua. Ni match rero iteganyijwe kuwa kangahe? Match iri ku munsi wo kuwa kabiri, ni ku isaha saa 10 za hariya, ni ku isaha y'isaa 12 za hano mu Rwanda, ku isaha saa 12 za hano mu Rwanda. Rero abanyarwanda twese icyo dusabwa ni ukugira ngo dushyigikire ikipe yacu Amavubi. Sinzi nimba RB izongera ikatugezaho umukino, nubwo ubushize baradukoshonnye mu by'ukuri rwose. Ahantu henshi turategereza batugezaho habura nk'iminota 20 rwose ngo match irangire, ariko abantu uri kubona ko bari barakaye bikomeye cyane. Ubwo rero reka dutegereze ahandi match mushobora kuzayikurikira, byose muzabyumva aha ngaha. Turabaza abari hariya, tubaze abari hanaha, hanyuma tugende tubatohoreze tumenye tuti ino match muzayikurikira cyangwa se ntabwo muzayikurikira. Rero amakuru ni menshi cyane aba ari kugenda avugwa by'umwihariko mu ikipe y'igihugu Amavubi, ariko ayo ngayo niyo y'ingenzi. Buri kantu ku kandi cyangwa se buri kantu kose, updates to the updates, muzajya muyisanga aha ngaha rwose. Abasore motivation ni nyinshi, ngo babakubiye ubwatsi, ngo bamwe baravayo bahita bagura ibibanza rwose nibaramuka batsinze iriya match, ngo agahimbaza musiki kazamutse. Nubwo no kuri Bene bari bagashyizeho ariko biranga, ariko mu by'ukuri nabonye abantu bari kunyandikira ku biganiro ndimo ndagenda nshyiraho, bambwira bati rwose ubona ko bitakarije icyizere, nta mahirwe bakiri guhino kipe y'igihugu Amavubi. Ariko ngewe ku giti cyanjye, ubundi iriya match ya Bene nta nubwo twari dukwiye kuyitsindwa. Ati gute? Nuko hajemo ibintu byo gupanga ikipe nabi, ugasanga hari abakinnyi banje mu kibuga. Ubundi ikipe yari yavuzwe mbere, ntabwo ariyo kipe yashyizemo mu by'ukuri. Ko bwa mbere abantu bose bakibona urutonde Muhire Kevin havuyeho, abantu bose batangira gutekereza ku mikinire y'iriya kipe. Rwose muri make tumaze kubona ko Sahabu nawe imbaraga z'umubiri ntazo, akeneye kongera umubiri. Nabyo umutoza yararimo avuga ngo ikipe ya Bene ikintu yadutsindishije ni imbaraga z'umubiri. Imbaraga z'umubiri rero zirakenewe mu bakinnyi bamwe na bamwe hariya, ari nacyo ubona kuri Muhire Kevin. Muhire Kevin ni umukinnyi ukoresha imbaraga nyinshi cyane, we na Djihad hari hagati ubona ko bakoresha ingufu nyinshi cyane. So ubwo rero ni ibintu ubundi no match twagakwiye kuyitsinda, ariko mu kuyitsinda kwacu bizaturuka ku mutoza. Mu by'ukuri umutoza niyongera gukora mistake nk'izo yakoze, mistake zigaragarira amaso rwose, ibintu buri wese areba byo gupanga abakinnyi nabi. Ariko ku makuru make nimo nkurayo hariya rwose, umutoza nawe ngo yabonye ko yari yibeshye, ngo kuri ino nshuro ho nta kosa agomba gukora. Za ntwaro twirirwe tubabwira zose ngo ziri buze kujya mu kibuga, kandi ngo ni urwembe. Ngira ngo ahangaho kuri Tamuneye muri kubibona ku kantuza ka mbere kabanza gasa nkaho kari hasi, Georgia Kwizera yakoze imyitozo. Kuri no match rwose ngira kurikira, Georgia Kwizera ngo agomba kubanza mu kibuga, hara rwose acacamba uruhande rumwe, Gilbert nawe urundi ruhande ariho rwose. Ahantu dusa nkaho dufite ikibazo ni kuri attaque rwose, ubona ko nta bisubizo bihari. Iyo tuza kubona nka Nierija byari kuba ari byiza cyane, hari ikintu yari kuza kongeraho kuri attaque. Ariko none se nta kundi, none se nimba nta bindi bisubizo dufite, Nshuti agomba kujyamo nyine tukamwakira nyine. Nshuti ubona ko ataburiya rwose, nawe ubona ko nta musaruro mu ikipe y'igihugu, nubwo kuri Afurika y'Epfo yagise navuga ko kwari nko kugisitaraho. Afurika y'Epfo nayo yari yatonzwe n'ikibuga, ariko ari ikibuga kizima, sinzi ko Nshuti yari kukigwaho. Kote offensive rwose urabona ko dufite ikibazo, ariko njye mfite icyizere ko mu minota 20 yonyine Georgia Kwizera yabashije gukina, byibuze twabashije kubona ko ari umukinnyi ushobora kuba
ahawe umwanya ashobora kuba yatanga igisubizo hari imbere, akase nanone gutanga amasantere akabura yagira n'ibiki byose ariko nta kundi Georgia Kwizera azaba arimo, Gilbert azaba arimo, nabonye ba Samuel Grete ajemo rwose nawe yarakoze ikintu cy'ikinyuranyo, umutoza mbese ngo arakora change rwose mu buryo kipe ngo arabuze kuyipanga neza nta n'umwe uburamo. Iyo twaprefera gukoresha ni wenda nko mu izamu ashaka kujyamo nka Ntwari Fiacre, nubwo nawe kuri uriya mukino bitari bimeze neza, ko defense ni yayindi ni Manzi Thierry na Georgia Kwizera na Manzi Thierry ndetse na Mutsinzi Ange. Uruhande rumwe Mangwene nawe byari byanze, sinzi niba umutoza ari impinduka yakora, ariko ntabwo ari buze, byitezwe ko nta mpinduka ari buze gukora muri defense n'ubundi araza kuba ari yayindi. Urundi ruhande ruriho Mborenga, imbere yaho araza kubamo impinduka byanga bikunze. Dushobora kubona Mugisha Bonheur Casemiro, nkurikije ukuntu ajemo yahinduye ibintu nawe abanjemo kuri iriya match. Djihad na Muhire Keve nabo bakaba barimo. So ubwo impande zaba ari Georgia Kwizera uruhande rumwe, urundi rucaho Mugisha Gilbert rwose eke barafinda tutari kuri atake. Uko biri kose iyo kipe yaba imeze neza muri rusange, nubwo Gilbert nawe nta kintu yatweretse. Mugisha Gilbert barafinda, sinzi niba umutoza ashobora kudesida nanone akongera akamushyiramo, ariko abakinnyi b'ikipe y'igihugu Amavubi rwose muri rusange baratubeshye, n'umutoza nawe yaratubeshye hariya. Abakinnyi urabona ntibakina, abakinnyi urabona mu kibuga rwose ntibatusha baro zingahe, wapi nirabarusha baro ku buryo bukomeye cyane. Nkeka ko ari ibintu byinshi cyane n'umutoza akeneye guhindura muri ekipe, and then after akabasha kuba twakitegura neza nyine uriya mukino, ukagumya kudupushinga, ukaduha motivasiyo izanadufasha rwose no mu mikino iri imbere, ikazadusunika no muri Sekafa, ikadusunika no muri mu kwa cyenda mu gushaka nyine qualification yo kujya mu gikombe cya Afurika. Ni imikino myinshi cyane iri imbere dufite kugira. Hari n'abatangiye gukaraba umutoza bavuga ngo n'umutoza rwose aramutse atsinzwe iriya match ngo bamusezerere, ariko sinzi wowe uko ubyumva, ubyandike muri komanteri. Ndabona baba bihuse cyane muri rusange. Ubu se ntitwasoreza aha ngaha, izindi update ni ku munsi w'ejo. Gusa amatransfer yaracyahari rwose, turagenda tuyabagezaho isaha ku isaha muri rusange. So rero reka nsoreze aha ngaha, ejo nzaza mbahereza ishusho buri kantu kose uko kasohoka mu minota iyo ari yose, tugomba guhita tukabahereza hano. Ntimuzajya mubona video, ariko kubera ibibazo nyine by'ibihano bya YouTube bishobora kutuzaho, ariko nzajya nza mbibanyuremo muri make uko ibintu bimeze. Ni ibyegeranyo Sport Rwanda channel rukumbi rwose, ariko ndagusaba kuzajya ujya muri commentaire ugatanga igitekerezo cyawe uko ubyumva. Ni igitekerezo cyawe kidakuyeho ibitekerezo by'abandi muri rusange. So fasha rero nsoreza aha ngaha, nkubwire uti komeza ugire ibihe byiza cyane. Tuze kongera mu biganiro biri buze gukurikira hano ku byegeranyo Sport Rwanda. Komeza ugire ibihe byiza cyane.